y'abahanzi b'ibijumba wa mbere ya mpano kimwe urikijura karundura wifata guhugurisha indirimbo n'umuntu nurangiza wongera uyiririmbe no kubwira ku isonga uririmbanye na sogokuru aho kumeze nk'ikigo ry'ibiti byawe kakubayeho ikijura cya mbere mu muziki kibanza kikanikurikira ariko nimbivuga utabyumva nabi kuko ibyo mvuga nibyo niba mujya ngo ndababeshyire reka nze mbumvishe ubuhamya urumva ngo gute wowe umuntu yanditse ikintu nta burenganzira iyo uzi uburenganzira ukifite uburenganzira utarakigurisha nibyo nakubwiye umucuruzi acuruza yaranguye cyangwa se yakoze yaremye nimba ubutaka budafite icyangombwa n'ibyemewe leta barakwita umusazi ariko birangira ababikoze banamuhaniye baramuhana none se afite inyinshi y'ayo mafaranga hari ikibazo baba bafite niyo mpamvu uri kunteretena nkumva mbona ushobora kunsubiza amafaranga kuko njyewe niyo wambwira ngo ukubire kabiri kuri kiriya cyangwa nayavuga kuko ubwacu kizayinjiza kumubwira akantu nanjye niyo mpamvu nyine ngiye gukoresha indirimbo nakoresheje narayivuze rero yanjye nanjye mfite uburenganzira bwo kubona none nimara kuyikwishyura nkabona ahantu wayipafominga ntabwo nshaka amafaranga y'ahantu twumvikane neza ngo yarekere rero nkeneye kohereza indirimbo yanjye niyo ndayikeneye indirimbo yawe so wandika indirimbo nakubajije kuki wayigurishije uzi neza ko wari uyikeneye uyisohora nari nkeneye amafaranga noneho ariko mana yanjye wowe uravuga ati okay nkuko usanzwe ubikora nuko uyu muntu n'ibintu n'amafaranga ngo nayanguze ntabwo yayanguriza reka nze mufate mutege kino kintu ngewe igihe kizagikenera nzakisubiza ko ngifite uburenganzira ibyo tukiguzemo ni magendu uzansubiza ni gutyo ucitinga abantu nungo kabisa kubera iki kandi neza yuko ari bibi abantu ni babi nanjye none sinigeze mubera mu gihe natwe tuziranye nabi ubaze ikibazo se mbanza ndagusubiza rwose umuntu anashaka guhamagara akakubwira ngo umva umuntu ndarwaye cyangwa mfite ikibazo cy'ibihumbi 300 yangurize nzayaguha nyuma y'amwaka uretse no kuyakuguriza ariko se warasaze banza ubyumve ntabwo amafaranga wayituyemo ariko aje umuntu ukeneye amafaranga yewe ndamubwiza ukuri yakeneye ikintu nkoresha uburyo ki bwose icyo kintu nkibona niba harimo guhemuka ntabwo mukakuri ugeze kwishyura ibiceri byawe ntabwo none se urakujije none se nibyo ugurisha imodoka nkanayigura ukongera ukazabona ngo ni imodoka yanjye aho se y'amano rero ko ibyangombwa bifite wowe nta byangombwa bifite ariko twaravuganye wowe kano kanya nta n'ikintu bimaze muri leta uri kumva reka nkubaze urukundo akomeza gusanzwe hari rero ndutaga umutima w'umuntu urambwira ngo umuntu ngo yarazana ubufasha ngo yaraye ese uzaba yarifasha ukuntu wangana ese kweli uvuga ko niyo utabikora abandi batabikora ngo mvuge nk'umuntu arambwira ati nyohereza amadolari 100 ndarwaye yafite ku cyaha hasi nkumva uwo mutima mubi niba koko uri umuntu mwiza niba koko ushaka iyo ndirimbo tugiye kwibarira 2,000,000 uzishyura uyijyane kubera iki kandi n'ubuzima bw'ipfoke icyo gihe ntabwo wari uzi iyo mbere rero nta nyandiko bitanye nawe yo kwateri uzana nabipanji ni ukuguherereza igihangano cya kandi yakamana kigwana n'akamaro kifitiye aho narabaye ipanji cyane kurenza guhemukira nakubajije ngo icyo gihe nta gaciro kari gufitiye
kuki kugira ikintu cyonyine nari mfite cyo gutanga imitanga wari amafaranga urakoresha ndagukoresha kandi umbabarire. Oh my God, rero nyine ndirimbo yanjye y'amahanga. I'm sorry to say this, but ibyo bintu uzabireke wowe akabyara niba ushaka ku as a friend but I say buri munsi irababarira pe. okay nuko usanzwe ukora abandi bambwiye nawe nuko nakubwiye abandi nakubwiye niba babikubwiye bariya banzi ukuntu byagenze se barabisobanuriye rwose bababwira ko narabibye. none se niba warakoreye nk'ibyanjye utarabibye of course ubu ni ubujura abantu bose mujye muza mu miziki muza agaciro k'imiziki agaciro k'indirimbo ni kazi kuko nyiririmba bakwiye bakanyishyura of course niba gutekereza ukaba ushyira mu gaciro ukaba ufite umuntu wegenda wicare wenyine wikuremo urusaku rw'abantu kuki utarabugize ubwo muntu bwo kuba wamemukira njye ntabwo namuhemukiye kandi ntabwo namuhemukiye ngo waraneshe ukanabisubiramo